Duele mune kipe tio vuspor omunda isi tio vuspor amakuru du fite nuko umusore wabo bitaba Mauro Vensa uyu musore ari mu biganiro na ekipe bita Sofa Paka yo mu gihugu cya Kenya bamwoherereje document ndetse bamwohereza na kontra kugira ngo abashe kuyireba uyu musore akaba akomeje ibiganiro na bamwe mu bayobozi ba ekipe ya Sofa Paka dore ko muri iki cyumweru gishize bari baje kugira ngo abashe kurangizanya n'uyu musore ariko babwira ko akirimo kubitekereza kubera ko hari amafaranga yari basabaga tukirimo gucukumura tubashe kumenya bataramuha uyu musore bitaba Mauro Vensa akaba ari umumediateur wa ekipe ya Kiyovu Sport kina hagati uyu musore akaba yarifujwe na ekipe atandukanye ya hano mu Rwanda ikindi wamenya no kuri umusore ku makuru dufite dukura mu nda y'isi hari ibugesera nuko abugesera yabwiye umusore ko yifuza kumuha miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda ikajimuhemba n'umushahara w'400,000 hanyuma uyu musore ababwira ko atabikozwa ashaka miliyoni 600,000 z'amafaranga y'u Rwanda hanyuma andi makuru avi musanze ngirango twabivuze cyumweru gishize nabo baramwegereye kuri uyu musore bitaba Mauro Vensa ababwira ko ashaka miliyoni 600,000 musanze mubwira ko iri mu 400,000 bya serere bakamuha na miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda uyu musore nabwo narimo kubikozwa gusa ku makuru twakuruye ku mugoroba dukesha bamwe mu bari hafi cyane na ekipe ya Sofa Paka nuko aba Mauro Vensa ntagihindutse ashobora kwerekeza mu gihugu cya Kenya gukinira ekipe ya Sofa Paka mu gihe umutoza Kasamo Ngwandre wa ekipe ya Leopards nawe ngo uyu musore bamwe mu bari hafi cyane aba Mauro Vensa bakurikirana ngo nuko uyu musore nawe hari bamwe bamubwiye ko ashobora kwerekeza muri ekipe ya Leopards turacyari muri ekipe ya Bugesera Bugesera iri chap chap ku isoka tension bamwe muri aba basore tubabwira nyaboneka hari umunsi tuzaza tukavuga ngo biri confirmed biri official aba bakinyi barangije njye na ya ma ekipe kubera ko byinshi tuba tutarabona impapuro zose ijana ku ijana ariko tuba dufite bimwe mu bimenyetso ekipe ya Bugesera yamaze kuvugana n'umusore bita Ndikumana Trezor wa ekipe ya Magaju barumvikana ikitaraba nuko uyu musore ntaremera gusinya kubera ko uyu musore yahise afata rutemikirere yerekeza mu gihugu cya Kenya niho arimo arabarizwa yagiye kuvugana n'aba ekipe nka KCB arimo aravugana na ekipe nka KCB indi ekipe arimo aravugana nayo na ekipe bita Nzoya Sugar kugira ngo uyu musore abashe kuba yegekeza Trezor mu gihe cyose atasinyayo ngo umusore bita Ndikumana Trezor araza kuba ari muri ekipe ya Bugesera araza gusimbura nde uraza kugenda ubimenya hanyuma umuzamu bita Twagirimana Pacifique wa ekipe ya Magaju ntago tubikonfirimye ntibiri official kubera ko ekipe itarabishyira hanze ariko umuzamu bita Twagirimana Pacifique azakinira ekipe bita Bugesera sezo itaha ntagihindutse miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda sarere y'300,000 umusore bita Twagirimana Pacifique yananiranwe na ekipe ya Musanze ananiranwe na ekipe ya Itenseri uyu musore mu cyumweru gishize amakuru dukura mu nda y'isi hariya i Bugesera nibwo yakandagiyeyo mu modoka tutiriwe tuvuga plaque zayo avugana na Bugesera chap chap turacyarimo dukucumura turebeye kontra ariko uyu musore bita Twagirimana Pacifique sezo itaha azabari muri ekipe ya Bugesera tukiri muri ekipe ya Bugesera umusore bita Nziga Masabo Steve umwe mu banemediateri beza banimero 8 muri iki gihugu uyu musore akaba yamaze kuvugana na ekipe ya Azamu yo mu gihugu cya Tanzania we na mugenzi we bita Gaheri Ndwaye Ndavyo wa ekipe ya Mukura baraza gusanga n'ubundi umutoza w'umurundi wavuye muri ekipe ya KMC akajya muri ekipe ya Azamu aba basore babiri Nziga Masabo Steve ndetse na Gaheri Ndwaye Ndavyo ntagihindutse sezo itaha baraza gukinira ekipe ya Azamu yo mu gihugu cya Tanzania turacyari mu makuru yo mu nda y'isi agenda avuga mu makipe atandukanye tunyarukiye muri ekipe ya APR Kiyovu Sport ekipe ya Rayon Sport ndetse na ekipe ya Sigari barimo bararwanira umusore bita niyo nkuru Ramazani umusore ukina muri ekipe ya Musanze umusore ukina kuri nimero 8 uyu nguye akaba ari mwene wabo na Baharuna ba Muhajiri ndetse na ba Jihadi uyu akaba ari umwe mu basore babahanga cyane bakina hagati ekipe ya APR bakaba bifuza kuba yabakina sezo itana agihindutse kubera ko uyu musore ngo yamaze guhamagarwa na bamwe mu bayobozi ba ekipe ya APR FC mujye ku Rwanda rwa ekipe ya Sigari ngo uyu musore bamwifuza cyane kugira ngo aze muri Mediane yabo mujye ku Rwanda rwa Kiyovu Sport ngo nabo bamwegere kugira ngo baganire nawe Rayon Sport nabo mu gihe cyose ngo haza kuza kuba kubuja ku musore bita niyo nzima Olivier Sefo uyu musore bita niyo nkuru Ramazani ashobora kuba yahita sesekara muri ekipe ya imwe muri aya ma ekipe gusa ku rundi ruhande na ekipe ya polisi uyu musore ngo imuryamiye amajanja niyo nkuru Ramazani kuba yakwerekeza no musore bakunda kwita ngo ni Boatenge umwe mu basore babahanga cyane bakina hagati hanyuma nibyo nababwiye kare ekipe ya Marine nyuma yuko umusore bita Nyirinyenzi Sarehe n'umusore bita Runanira Hamza baje muri weekend Kigali
ekipe ya Marine ku munsi wejo bageze muri camp bahita babirukana barababwira ngo mujye gukinira Rayon Sports nago mukira abakinyi ba ekipe ya Marine birukanwa n'umutoza Yves Rwasamanzi ndetse yewe nabamwe mu bayobozi ba ekipe ya Marine bafata icyemezo cyo kuza kurekura abasore gusa ku makuru dukura mu ndayisi dufitiye gihamya twanagerageje gukurura nuko nyiri nyindi sare yavuganye n'abayobozi bamwe mu bayobozi ba ekipe ya Pere ku Academy hari kucyu ari kuwa mbere ku munsi wejo mu masaha 3 mu gitondo nibwo babonanye bamubwira ko sezitaha azakinira ekipe ya Pere gusa kurundi ruhande nawe yabakagaririze leta babwira ko ari ntizanya atashaka kongera gusubirayo mu gihe cyose ya Pere itamugarura yajya muri Rayon Sports ekipe ya Sigari ndetse na ekipe ya Kiyovu Sports zishaka uyu musore bitanyira inyeri sarehe nyuma yuko ageze mu myitozo baramubwiye ngo uvuye kuvugana na Rayon Sports itahire ku makuru dufite dukura hari rubavu nuko aba basore birukanwe muri camp gusa kuri uyu musore sarehe mu gihe cyose yaza kugera mu mujyi wa Kigali ntibitungura abantu asinyiye ekipe ya Rayon Sports pre-contract azisinyiye kubera ko umukinnyi yemere gusinyira ikipe mu gihe cyose asigaje amezi 6 yemeye gusinyira ekipe pre-contract hanyuma akazasigara negosiye ibya contract yindi nyayo championa aruko irangiye cyangwa sese zirangiye kubera ko sezo mu Rwanda irangira tariki enye z'ukwezi kwa 7 nabigarutse ku munsi wejo abasore nka Aaron Ramsey nabandi basore batandukanye benshi basinye kontra muri ekipe ya Juventus ariko agumya gukina muri ekipe ya Arsenal so kuri uyu musore nyinyi ndi sare nta gisobo nta gihindutse ashobora gusinyira ekipe ya Rayon Sports cyangwa sagasinyira ekipe ya APR dore ko no bamwifuza gusa icyo wamenya Rayon Sports yajya gukina na Marine aba basore barirukanwa ngo kubera ko bavuganye na ekipe ya Rayon Sports hanyuma uyu musore bitarunanira Hamza ibye bimeze gute Rayon Sports yamuhaye miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda ayisinyira imbanziriza amasezerano ntago bari barangizanya uyu musore arimo arifuzwa na ekipe ya polisi ekipe ya Apere uyu musore nawe baravuganye kugira ngo abashe kuba yisinyira nubwo uyu musore ku makuru dufite nta ekipe nimwe irabasha kuba yabikonfirima gusa ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports ngo kimwe mu byo uyu musore ashobora kuba yarikanze nuko Rayon Sports ngo yasinyishije abandi ba defenseri atangira kuvugana n'andi ma ekipe atandukanye isani saha uyu musore bitarunanira Hamza nawe ashobora gusinya mu yindi ekipe hano mu mujyi wa Kigali tugenda dusoza n'amakuru yo mu nda y'isi nuko Etenseri yamaze kuvugana n'umusore bita Naimana Kavumbagu uyu ngo yakaba ari umusore ukina mu gihugu cya Tanzania kugira ngo uyu musore barebe ko bamusinyisha cyangwa se bamukinisha byinshi cyane byo mu ndayisi n'ibindi bitandukanye tuzabigaruka ku munsi wejo gusa ekipe ya Sunrise iri mu biganiro n'abatoza batandukanye ku isonga ni Saidi Abed Makase wa ekipe ya Espoir Isani Sasha Guvayo agahita sesekara muri ekipe ya hariya ya Sunrise barimo kugera bamwifuza ku munsi wejo tuzagaruka mu bandi bakinyi batandukanye barimo uwo bita Fitina Ombolenga utarimo kubarizwa muri ekipe ya APR kubera ko hari ibyo atumvikana n'umutoza Ombolenga uraza kumenya ku munsi wejo ashobora kwerekezahe.